Mutesi ahangayikishijwe no kutamenya amakuru ya Petero. Nyirabazungu bakomeje kubangamira imyigire ya Narame. Ni urunana. Ko ufashe ibase y'amazi, ugiye gukora iki, Nara? Ngiye koga ngo njye kwiga, nyogoku. Yisubize mu nzu, uyu munsi ntiwiga. Hoya nyogoku, ntabwo nasiba kwiga. Ntiwasiba kwiga se urabuzwa n'iki? Hanyuma se ziriya voka zahiye zirijyana ku isoko? None se zahiye uyu munsi nyogoku, kandi twari twazitaze ngo zizashye ejo? Izari zeze cyane zahise zishya, kandi ni nyinshi, ntabwo nazireka ngo zipfe. Itegure rero zijyane ku isoko. None se ko twegereje ibizamini, ubwo ninsiba biragenda bite nyogoku? Ntusiba, uziga ku wa mbere. Ni wowe wa mbere se usibye ishuri? Ikibazo ni uko twegereje ibizamini, twatangiye kwiga twitegura kubazwa. Hanyuma se ukumva ayo masomo yawe aruta mvoka zanjye, cyangwa urumva ari jyewe uzikorera nkazijyana ku isoko? None se wasa nkazazijyana ubutaha nyogoku? Mvoka zahiye uyu munsi zirirwa aho, zirara aho, zizacuruzwe ryari, Nara? Izahiye uyu munsi kuko atari nyinshi, naza kuzicuruza mvuye kwiga. Uzicururiza hehe se? Hano mu isantere ya Nyarurembo. Ariko waribonye wa mwana we! Hano mu santere se batanga angahe? Ubu mvoka zanjye ujya kuzigurisha abiri, kandi ku isoko bajyaga baguha menshi. Nyogoku, ni ukuri nanjye kunsibya ni ukumbangamira. Naho ugeze Nara, usigaye umpagarara ku gahanga ukambwira ngo ndakubangamira. None se kunsibya ishuri murumva atari ukumbangamira nyogoku? Ceceka rero. Ndakubangamira se nkubujije kurya? Ndakubangamira se ngusohoye mu nzu? Kukubwira ngo shora utu tuvoka twahiye ndebe ko nabona amayo kugura nibura ibyo murya ni ikibazo koko, Nara? Erega njyewe ndi mu banyeshuri badatsinda neza, kandi mwarimu yadushyiriyeho gahunda yo kutuzamurira ubushobozi. Abazamura se abajyana he? Atuzamurira ubushobozi ngo dutsinde tugere ku kigero cyagenwe. Mvana ibigero mu mutwe, Nara. Ndakubwiye ngo fata mvoka ujyane ku isoko cyangwa umbwire niba wanze. Bunyogo, ubu nsibe kujya kwiga kandi uyu munsi ari wo mwarimu afasha abasigaye inyuma kumva neza ibyo twize mu cyumweru gishize. Ese wavuye guhinga ryari, Beni? Nahinze aho ushoboye ndizamukira. Wese wabonye abakiriya? Abakiriya ba mu gitondo se n'ubazi, haraza umwe umwe nyine. Ntacyo uba ugumyemo, turagera igihe cyo kujya muri club wacuruje. Njyewe ninshaka ndanigumira hano. Kubera icyo utajya muri club se mute? Humura, ugira ikibazo cyo gusiga butike yonyine, Felicien yavuze ko aza kuhasigara. Umubwire mujyane muri club, ngenda asigara ncuruza, Beni. Ariko mute, ni wowe cyangwa n'undi? Kubera iki usumbaza gutyo? Ni wowe ushaka gusiba imyitozo yo muri club yacu yo munsi y'umunyinya? Biriya se ni ibiki byatuma umuntu atikorera akazi? Shamuti, uvugishije ukuri koko biriya birori tuzamurika ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida si byiza? Ni byiza kuri mwebwe mwateguye ikinamico n'imbyino muzamurika kuri uriya munsi. Ntuze kuvuga ngo ni byiza kuri twebwe, wowe Nyesi ntiyaguhaye irori mu ikinamico yacu ukayanga? Narayanze, kandi nta n'ikindi nzakora kuri uriya munsi w'ibirori byanyu. Hakoze kubera iki mute? Ko wari usanzwe ugira umuhate mu bikorwa bya club, kuri iyi nshuro byagenze bite? Beni, nakubeshye, iyo tugiye muri club buri gihe mpita nibuka Petero. Nibuka ukuntu twabaga turi kumwe ahantu hose, tugafatanya gutegura ibintu, tukaba twicaranye. Niba adahari se bivuga ko utazafatanya n'abandi mu gukora igikwiriye gukorwa mute? Ahazazira ntazagusanga se? Ubu se azagaruka ryari ko noneho namubuze no kuri telefone? Nta telefone agifite? Simbizi pe, ndamuhamagara bakambwira ngo ni nimero composée. Uyu munsi wo niriwe muhamagara igahita yivanaho nk'aho yamburutse cyangwa itagikoreshwa. Bimaze igihe kingana gute se? Hashize igihe kinini, gusa ukwezi ntigushize tutavuganye. Hehe, njya numva ngo muri kaminuza ariko haba ubuzima butoroshye, wasanga inzara yaramukubise telefone akayirya da. Ikibabaje ni uko n'indi nimero twajyaga tuvuganiraho y'umuhungu babana nayo nyihamagara nicemo. Ubwo se abantu bakena bagakenera rimwe na telefone bakazirya bose? Sha, mfite ubwoba ko Petero yiboneye abakobwa beza muri kaminuza akaba atakinshaka, Beni. Oya humura, humura, wasanga ari n'ikindi kibazo yagize. Buriya tuzabimenya naza mu kiruhuko. Wii! Muceceke! Iyo tuvuze ngo tujye mu matsinda ntabwo tuba tuvuze gusakuza, sibyo? Yego. Mwese mwamaze gufata amakaye yanyu twigiyemo isomo ry'Ikinyarwanda? Yego. Ngaho rero mujye mu matsinda yanyu dutangire twige. Mugire vuba, igihe ni gito. Harya ngewe ndajya muri iyo tsinda mwari? Sano, wowe urajya hamwe n'Umutoni wa se, Davide, Piyeri n'Uwase. Hanyuma Ndutiye uri kumwe na Mukaneza, Inyasi, Desire ndetse na Narame. Itsinda ryacu harimo abasibye. Ni bande basibye? Inyasi yasibye na Clarisse na Desire. Na Narame yo kwa Karemera yasibye. Ye baba we, ese ubu kuki aba bana basibye ishuri koko? Nabo gusa basibye? Na Chantal yasibye na Pelagia na Manuel na Tojene. Ibi birakabije. Hafi kimwe cya kangahe cy'abana nigisha basibye, ntabwo byumvikana. Na Tojene yavuze ngo tuze kumuvugira iwabo bamusize ku rugo. Na Chantal ngo yasigaranye umwana iwabo ntabahari. Abandi se bagiye ko mumbwiye impamvu za babiri gusa? Abandi ntibadutumye, ariko buriya bagiye mu isoko. Ngo bagiye mu isoko gukora iki? None se ntuzi ko uyu munsi isoko ryaremye mwari? Ndabizi isoko ryaremye Sano, ariko sinumva impamvu iyo isoko ryaremye hasiba abana benshi bigeza aha. Iyo isoko ryaremye mama wawe cyangwa papa wawe arakubwira ngo nwaza tujye ku isoko. Cyangwa mwaba mufite imineke bakakubwira ngo uyu munsi ni wowe ujya kuyigurisha. Birababaje pe. Sinzi icyo nakora ubu ngubu kuko bibangamira gahunda nzamurabushobozi tuba twateganije. Keretse ugiye kureba ababyeyi bacu ukababuza kudusibya ku ishuri niyo byakunda. Reka tujye mu matsinda yacu dukora imyitozo twahawe. Iki kibazo cy'abasiba nacyo turaza kureba uko tugikemura. Ntumbwire ko amasaha yo gutaha ageze Budensiya. Zageze da, amakuru yawe se? Aha, amakuru ntayo rwose, ni amakuru uramweko. Ko nteye ubwoba se byagenze bite Firi? None se we ntureba ko niriwe nicaye aha ngaha ikibuno ko rwose cyamaze gushyuha? Abakiriya babuze. Aha, wakwirebeye muri firigo urabona inyama zituzuye no hejuru. Yesu we, ese ubu byatewe n'iki koko? Siko nta n'ibiro 10 baguze. Yego, kuravuga ibiro 10. Urabona se 5 byo rwose babihashye. Ibi ko ari ibibazo mwuka byaramo. Izi nyama zizashira bigenze gute ko mbona wari waranaranguye nyinshi koko? Ubwo sizo zari nyinshi ku munsi w'isoko koko? Ubusanzwe iyo naranguye nk'izo ngizo ntibyagezaga iki gihe zashize cyangwa hasigaye nkeya. None ndebera nawe. Reka urafata ibihe bya kera ukabigeranya n'iby'uyu munsi koko. None se tuvuge ko abantu bihannye kurya inyama? Barazirya ariko nta bushobozi bafite bwo kuzihaha. Ubu bakora business yo gucuruza inyama tubigenze dute? Dufunge imiryango twitahire cyangwa? Mugomba guhindura ingamba z'uburyo mucuruza. Tugacuruza ku giciro kiri munsi y'icyo twaranguriyeho se? Oya, ntimwacuruza muhomba, ariko mushobora kureba uko mwatanga ingano nto buri wese ashobora kwigondera. Reba nk'ubu wowe utanga guhera ku kiro kimwe kuzamura. Ubwo urashaka kuvuga ko nzajya ntanga utunusu? Inusu gusa se? Ahubwo ugatanga n'irobo na nusuro. Ikibazo si icyo Bude. Ikibazo aho giherereye ndahazi rwose kuko Atanazi yarahambwiye. Yakubwiye se ko biterwa n'iki? Hariya ngo hari ikigabo nacyo ngo gifite bushori gishobora kuba cyarangiriyeyo. Kikugira he? Kundogesha. Ego ko Filipo. Ubwo se yaba yaragiye kukurogesha mupfa iki? Dupfa abakiriya. None se ni gute narangura inyama zikamperaho kandi wafite bushori y'amafuti? Amasazi aratuma ku nyama aho kugira ngo abantu bazinubire kubera umwanda we, acuruza abakiriya rwose buzuye. Wese urabizi niba bafite Firi cyangwa no gukeka gusa. Nkeka iki ko mvuga ibyo mfitiye ibimenyetso? Ejo se noherejeho William ngo ajye kuncungira agasanga abantu baratonze umwe asohoka undi yinjira. Ubwo bibaye ari byo wabikemura ute Firi? Ko nabikemura nte se? Ndi umwana se. Ndaje muhagurukire mwereke ko ari 2 kuri 2. Ubwo kumuhagurukira ushatse kuvuga ni gute Firi? Ubwo si ibyo ntibyumvikana, hari ubusemuzi bikeneye Budensiya. Ajya sinjya ukurikije se Patri. Oya, reka mbanze bire muyaga utanze Felisia. Ubundi se urirukanka ujyayo Felisia, wabaye duha izo nkuru zijyanye n'umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Sinababwiye gahunda zose turi gutegura we, ahubwo namwe mujye muza muri club. Kereka Patrick niwe udapfa kuboneka. Ngewe urabizi ko iyo nta kiraka mfite nza nkaba mparitse munsi y'umunyinya. Wasigasaranye se nta muntu urimo mugakiranuka koko? Gusa amakuru narayumvise ngo muzaba mufite umuziki n'abajama baceza bya hatari. Ni umuziki gusa se? Harimo ikinamico, imivugo, ubuhamya n'ibindi byinshi byahatari. Cyane ko wibagiye kumubwira ko hazaba hari n'abantu bapima ubwandu bwa virusi itera sida se wiriya. Ngo hazaba hari n'abantu bapima iki? None se ntiwabyumvishe Patri? Hazaba hari abantu bapima virusi itera sida ku buryo n'uzabishaka wese azataha yipimishije. Ubwo bazapima bande? Abazaba bari bose Patri. Ku bushake se cyangwa bazajya mu birori bose bazabapima ku ngufu? Kwipimisha no kumenya uko uhagaze se ko ari inyungu zawe, urumva ari nde wagushyiraho agahato ngo wipimishe? Mubonye inyungu simbabujije, abagira bajya baragenda. None se kumenya uko uhagaze bitwaye iki Patri? Yego ra. Ariko ubwo uratekereza uko byagenda uramutse usanze waranduye virusi itera sida wiriya? Cyakora nipimishije bakambwira ngo ufite virusi itera sida, nshobora no guhita nikubita imbere y'umuganga umpimye. None oya, ibyo ni ukwibeshya wiriya. Kwipimisha ukamenya uko uhagaze bituma umenya ingamba ufata ku buzima bwawe. Reka kudushuka Felisiya. Wenda nkawe mbona usa n'uw'intama yakandagiye, wakwipimisha nta kibazo. Ariko mu mujya muzi ko ugeze kwigaragaza nibwo ryaba ari inshuro imwe, sinamugira inama yo kujya kwipimisha. Cyakora Patri, umuntu atarabikora na rimwe yajyayo. Ariko umuntu wariyeho byongeyeho yaratashye izamu nta godiyo yambaye, uwo sinamugira inama yo kujya kwipimisha. Reka mbabaze Patrick na William. Ndakumva. Ubaye waratashye izamu nta godiyo wambaye nk'uko mubivuga, ukaba warakomeretse ntubimenye, urumva wazatangira gufata imiti ryari kugira ngo igikomere kitazakomeza kwiyongera? Waje tukiryamira ko bwije Fili? Genda wiryamire nanjye ndaje mu kanya. Najya kuryama se ngusize muri saro wenyine? Ngwino nawe twicarane hano. Gusa nizere ko abana wabaryamishije wanaboroshe neza. Na supaneti nayishyizeho. Hari igihe tuborosa nabi ugasanga mu gicuku biyorosoye imbeho irabishe cyangwa na supaneti ikivanaho. Byose nabitunganije pe. Ariko rero nawe gira uze tujye kuryama. None se kurara wicaye muri saro urabona bikemura iki? Kuryama se byo biramfasha iki koko n'ibihombo ndimo guhura nabyo? Abakuru baravuga ngo ijoro rijya inama, nuryama urunguka igitekerezo cy'icyo wakora ubucuruzi bukazanza. Ese ubu icyo ntakoze ni kibudensiya? Reba amafaranga nashoye mu kubaka busheri nziza ijyanye n'icyerekezo. Urebe n'ibimbayeho maze kuzura koko. Ariko kuba ufite busheri nziza ntabwo bihagije ngo abakiriya baboneke Fili. None se ndahenda singurisha nk'uko abandi bagurisha koko? Njyewe hari ikintu nakubwiye nuko wakimye amatwi, kandi mbona aricyo ntandaro yo gusubira inyuma k'ubucuruzi bwawe. Ni biriya wambwiye se byo ngo njye ncuruza utunusu n'uturobo? Erega nuko udusuzugura ngo ni uturobo n'utunusu, nk'aho ikiro cyangwa bibiri bitaba bigizwe n'utwo turobo n'utunusu. Njye mbona wahindura gahunda ukajya uha umuntu wese akanyama kangana n'ubushobozi afite. Busheri nziza nk'iriya muri Nyarurembo yose, umuntu akaza kugura akarobo k'inyama koko? Gatwaye iki se? Urumva se bane nibagura utazabugurishije cya kiro washakaga kugurisha ari imbumbe? Ese ubwo ntikwaba ari ukumenyereza abantu nabi ntihazagire uwongera kugura inyama zishyitse? Bitwaye iki se niba ari bwo bushobozi bafite? None se aho kwirirwa wicaye ngo utegereje ugura ikiro cyose cyangwa bibiri bitatu ntumubone, ntiwahitamo kugurisha duto duto ariko zigashira? Aha, simbizi nzabitekerezaho ndebe. Gusaba kubaka iriya busheri rwose byarampenze. Numvaga ko igiye kuba VIP muri aka gace yakira abakiriya basobanutse. Umuntu wese uzanye amafaranga ye nubwo cyaba igiceri cy'ijana aba ari VIP Fili. None se ntiwibuka abakiriya wari ufite ugicuruza ibipande by'inkoko? Kiriya gihe se ko nawashaka igice cyaho akaguru rwose nakimuhaga kugira ngo najyaga amarana iminsi inyama ngo nabuze abazigura koko? None se wakabimenya? Ntiwumva ko abakiriya babujijwe no gucuruza mu buryo butorohereza abantu bose guhaha harimo nabo ubushobozi buke? Filipo se yakiriye atize inama za Budensiyana. Wowe urazumva ute? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa.